bavandimwe turafashwa n'aya masomo yo kuwa gatatu w'icyumweru cya 18 mu byumweru bisanzwe isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 31 umurongo wa mbere kugera kuwa 7 ndetse ivangiliyo iradufasha ni kwa Matayo umutwe wa 15 umurongo wa 21 kugera kuwa 28 muri ivangili turumva umukanahani kazi yavuye iyo gihera atakambira Yesu yashaka ko Yesu yirukana mashitani yari yaritse mukobwa we uyu mubyeyi yazanye impirita igaragaza ko rwose yemeraga ijana ku ijana ko Yesu Kristo amufitiye igisubizo yemeraga ko ari we wakwirukana ayo mashitani ijwi rishimitse rirangamiye nyagasani rimusaba gukizwa ntajya arisubiza inyuma ni naryo dukwiriye kwigiramo kenshi kuko aha turi na hantu handuye iyi si turimo ni si yanduye shitani komeza kuhakorera izenguruka mwisi ishakashako yaconchomera nkuko Paul yakunda kugibutsa abakristo umuntu wese wamenye Yesu agaserurirwa iby'ijuru ntakwiye kurangara ahugukira kwakira ingabire Yesu amuhera mu masakaramentu rimwe muri ayo masakaramentu nshaka kugira ngo utinde uyu munsi turi habwa tuvuga nkuriya mubyeyi wo mu mahanga tugira tuti dawe unyikirize kuko nagucumuyeho kandi igihe cyose dusabana na Yesu mu misa dutangira tugira tuti tubabarire nyagasani si imikino tuba turimo twamenye inzira y'ibyiza by'amategeko y'Imana iyo tuguye mu cyaha tukayirengagiza dufite amahirwe yo gupfukama imbere ya Yesu tumusaba imbabazi rwose aratwumva ni umubyeyi ndetse akenshi bitubera amayobera kubona dushaka ijuru twumva ko ari heza tuzatura ubuziraherezo ariko nyamara tugakora ibyaha tuzi neza ko ari byo bidusubiza inyuma bikadusibira amayira igikorwa cya mbere cyiza gikiza roho ni ukwegera Yesu dusaba imbabazi z'ibyaha byacu hari nubwo umuntu asesa amarira kuko nyuma y'icyaha twumva twashenjaguritse bikabije cyane cyane ibyaha bikomeye byoreka umubiri na roho ibyo ni nk'inabi yica abandi mu bitekerezo ibyo kandi ni nka bya bindi byose biterwa n'irari ry'umubiri ridukurubana ku buryo bwinshi umubiri ni umunyantege nke dushobora kumva dukomeye kuri roho dushobora kumva dusenga cyane dukunda n'iby'Imana ariko nyamara ni kenshi abantu batari bake bahora bagwa mu byaha by'ubusambanyi bisenya roho n'umubiri uretse n'ibyo kandi twavuga n'ibindi byinshi nko kuba abantu bagwa mu bijyanye na ruswa birukira indonke no gukira vuba amarahare kasi nakubwira ibyose bigenda byangiza muntu cyangwa se kutuba Imana uko bikwiye bakabura umwanya burundu wo gusenga kandi burya kudashimira Imana mu buzima bwa muntu ni ikimenyetso cyo kutamenya gushimira ndetse kikaba cyaba n'icyaha gikomeye mu gihe utacyubaha Imana tuzi ko Yesu atadutera amabuye ariko iyo umuntu aguye mu cyaha araremererwa kugeza yumvise ijwi rya Yesu rigira riti ndakubabariye jyana amahoro umuntu uhabwa penetensiya isakaramentu ry'imbabazi ni umuntu ufite umutima wicujije ni wa wundi ushobora kubona imbaraga zo kurwana urugamba kugeza atsinze shitani yishimira ihundagara rye mu byaha n'ibindi byaha byose bihindanya umubano w'abantu nabyo bisenya roho uwabyibohoye ashobora kubona neza akagira n'imbaraga zo kubirwanya akarengera abarengana n'abapfukiranwa dukomeze rero dusabirane duterana inkunga ntihazagire n'umwe wibagirwa ko Yesu ukiza akwiye gusanga agasangwa ntihazagire kandi uca abandi intege
ntukamere nka bariya bigishwa ba Yesu wumvaga umubyeyi ubabaye bakavuga ko abasakuriza. Yesu aratwereka ko ubabaye ari we ubanduruye kandi agakingurirwa agafashwa. Bavandimwe, gukira ingeso runaka cyangwa icyaha runaka bisaba imbaraga. Twabigereranya nka ya hene iziritse, kera bakizirika murabizi, kugira ngo igere kuri bwa bwatsi bwiza, kubera ko yiriwe iziritse bisaba kugira ngo ikoreshe imbaraga n'ikiziriko ikakiregura, yagira amahirwe cya kiziriko ikaba yagica, ahasigaye ikajya hari ubwatsi butoshye. Natwe sekibi asa n'utuzirika buri gihe, kugira ngo tumwikure bisaba guca iyo migozi yatuzirikishije, bidusaba guca iyo mirunga kugira ngo aho yatuziritse handi yatuboheye tuhave. Ibi tuzabigarukaho cyane cyane nko kubijyanye n'isengesho ryo gukizwa cyangwa se ibijyanye no gusabira abarwayi, ariko seki batubohera mu ngeso runaka kugira ngo aho hatumvishirize muri iyi si tubeho nabi. Ariko Yesu ahora tugira ati fungurira umutima ubundi nturane nawe, nibere muri wowe. Iyo wagezaho utangira gutsinda kandi wumva ufite n'imbaraga zo kujya muri rya sakaramentu ry'imbabazi, kuko ntabwo turitinya, kuko tuzi ko ari Yesu ubwe waryiremeye kandi Yesu ukiza abandi bakaba ibikoresho bye. Imana ibahe umugisha kandi iduhe imbaraga zo gushobora kwicuza ibyaha byacu no kumva ko Yesu ari we udukiza. Mu basasaridoti yahaye umurimo wo gukiza, yahaye ububasha, kuko Imana ikiza abantu ikoresheje abandi. Niyo mpamvu twishimira ko mu bakristo habonetse umusasaridoti, nuko yaba ameze kose, kuko ntabwo ari we ubwe ubasha afite, ntabwo ari ubwe, ahubwo abukomora kuri Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha kandi bakomeze. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ndagushaka shaka n'umutima wanjye wose, unshishe ukubiri n'amategeko yawe yose, amasezerano yawe nayikomeje mu mutima, ngira ngo ntagucumura. Kawe kaza, kawe n'ubwo zima muri Yesu Kristo. Ugiye kuri YouTube ukandikamo ubuzima muri Yesu Kristo, haza inyigisho nyinshi zirimo. Icyo twifuza ni uko hajya hacaho inyigisho. Ufite inyigisho wese, tumaze gusuzuma ko ari inyigisho yakubaka abantu, tukayishyiraho. N'ufite ikibazo akaba yakibaza. Burya hari ibibazo bifasha n'abantu, ibyo bibazo nabyo tukabishyiraho. Ufite ubuhamya tukabushiraho. Ufite indirimbo nziza cyangwa se umuhanzi, yicano ibereho kugira ngo abakristo bayibonemo. Mu minsi iri imbere tuzashaka n'uburyo kwigisha Bibiliya. Niyo wenda mu cyumweru kimwe hacaho inyigisho imwe, mu kindi cyumweru hakacaho indi nyigisho, buhoro buhoro Bibiliya tuzagenda twiga kandi tuzayirangiza. Nkaba nshimi rero abakristo bose bumva badutera ingabo mu bitugu, badufasha, baba urubyiruko, baba bakuze, mwese tubahaye ikaze, tuganire, dufatanyirize hamwe kubaka ingoma y'Imana. Burya hari igihe njye ntekereza n'iyi cano ubuzima iyo tubujyanye muri Yesu ururuwa kandi bukaryoha. Niyo mpamvu nayise ubuzima muri Yesu Kristo, kugira ngo umuntu niba ari umukristo yumve ko hari Bakristo bavandimwe, mwibuke ko twese duhamagariwe iyogeza butumwa. Uherereza cyangwa unyoherereze ubutumwa cyangwa se indirimbo n'ubuhamya byubaka abantu, kugira ngo abantu bere kuguma kuyobagurika. Bibutse gukora subscribe ndetse no gukanda iriya nzogera, kugira ngo uko hageze inyigisho kuri iyi channel ubuzima muri Yesu Kristo babimenye. Wifuza isengesho cyangwa ufite ikindi kibazo, wahamagara iyi nomero 078 330 1840. Imana ibahe umugisha.